Bagiye hakiri kare, batagize amahirwe yo gutsindira Trace Award, batagize ishema ryo kuzenguruka isi batambutse umuziki w'u Rwanda. Mu gihe cyo kwibuka nk'uruganda rw'umuziki, iki nicyo gihe cyo kwibuka abahanzi bagiye hakiri kare bazize Jenoside yakorewe Abatutsi. Nubwo bagiye, umuziki wabo uracyumvikana mu bw'imisozi igihumbi nyuma y'imyaka 31. Wavutse Cyuzuzo, yewe yasanze mberewe, n'uwayivugaga yaje aseka ati wibarutse umukobwa. Yaba bari hano bakareba ibyanya binini abahanzi baririmbiraho, ubundi tukizihirwana nabo. BK Arena, Canal Olympia ndetse n'ahandi hatandukanye. Muri aho, amazina nyitwa Bubex Pro. Uyu munsi turarebera hamwe abahanzi bagera kuri 15 bazize Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994, uko bari babayeho ndetse n'umurage basigiye abahanzi bavutse nyuma yaho. Aba ntibari abahanzi gusa, ahubwo bari nk'indebakure. Bari bafite inzozi bifuza kugeraho, gusa bicwa bazira uko bavutse, and just like that, nk'amatara azimwa hakiri kare, tubabura ubutazongera kubabona. Gusa mu mitima yacu ntibazibagirana. Gumana nanjye kuko izi ni inkuru utigeze wumva, abahanzi b'ibihe bya kera b'u Rwanda n'impamvu ijwi ryabo rigifite icyo rivuze mu muziki w'u Rwanda. Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994 ntiyaje ngo itware abantu gusa, ahubwo yaraje ibanza gukuraho umuco wacu wo kubana neza tugenderana, itwara n'abahanzi nyamara bari gukoresha ijwi ryabo nk'ikiraro gihuza imitima. Abahanzi benshi bari bageze ku ndunduro cyangwa se agasongero k'impano zabo, hamwe utangira kwishimira ibyo wagezeho ndetse ukaba n'icyitegererezo ku bandi. Bamwe baririmbye urukundo, abandi banditse ubutabera, abandi bari bagitangira. Gusa bose baje guhurira ku kintu kimwe, nk'ururabo rwiza rukandagiye rugasibanganwa, rwari rugitangira kuzamura impumuro n'ubwiza bwarwo, niko bose bazimijwe. Tekereza ubonye umuhanzi uririmba ukumva ubushagara umubiri wose, bidaciye kabiri atanashyira na album ye hanze ya mbere akaba arigendeye. Uko niko u Rwanda rwababuze, indirimbo zitigeze ziririmbwa, inzozi zitigeze zibasha guhinduka impamo. Mama Munyana, nananiwe kukwibagirwa, ibuka cyane ubwo nagutumagaho Munyana ko ngusuhuza. Sebanani Andrea, ijwi ryari kuzarenga isi yose. Ijwi rya Sebanani ryari nk'izahabu. Indirimbo nka Karimi ka Shyari, Tega amatwi nkomeze nkwibarize, wowe Karimi ka Shyari. na Mama Munyana, Mama Munyana, nananiwe kukwibagirwa, ibuka cyane zasize amarangamutima ku mitima ya benshi nk'uko umukororombya usiga amabara mu kirere cyaraye gitose. Ntiyari umuhanzi gusa, yari umwe mu mbaraga z'umuco, umugabo w'umuryango, akaba n'umuririmbyi wa Orchestre Impala. Ariko rero ni igitangaza, ariko umujinya afite wenyine gusa uwanyereka inyana y'imbwa ngo nise maze ngo tubonane. Sinari gusa kuva kera. Tangaza aka ni agasuzuguro koko. Nza n'umwana ibice bibi iryo shyano nkaho uretse ibitondo umugezi. Warangiye karekeraho nawe urekeraho. Mu mwaka w'1994 yishwe muri Jenoside. Umuryango we nubwo utapfiriye gushira, umugore wa Sebanani Andre yitabye Imana agenda asize abana babo bane. Igihugu cyabuze ijwi ryari kuguruka nk'akanyoni kazenguruka isi, ntituzamwibagirwa. Rugamba Sipiriyani, umunyabwenge cyangwa se filozofi w'umuziki. Rugamba ntiyari umuhanzi gusa, ahubwo yari n'umusizi. Muri make twamutekereza nk'urumuri rucana mu mwijima. Indirimbo ze zirimo Imenagitero, Imenagitero twagirukanye n'impanga, Cyuzuzo, ko wavutse Cyuzuzo, Urungano n'izindi zari zuzuye ubutumwa benshi bakigenderaho n'uyu munsi. Gusa ubuzima bwe bwazimiye hamwe n'umugore we n'abaririmbyi bafatanyaga. Ese ni iyihe ndirimbo ye wibuka itajya kuva mu mutwe? Bizimana Loti wari uzwi ku buhanga ndetse n'urwenya. Ese ushobora kwibagirwa ukibagirwa n'iyi ndirimbo? Nta munoza, Dore ndakebuka ngo kirandebye, naririmba ngo ndakumena amatwi. cyangwa se Nsigaye ndi umuzungu. Ni indirimbo yatumaga abantu benshi baseka nyamara bagasigara banatekereza. Gusa Jenoside yakorewe Abatutsi nawe ntiyigeze imusiga. Mu mwaka w'1994 itara ry'ubugeni bwe ryarazimijwe. Gusa ntitwigeze tureka ngo zizime burundu, indirimbo ze zizahora zitwibutsa ubuntu no kubana byamurangaga. Ese utekereza ko iyo aza kuba akiri hano yari kuba yarahimbye indirimbo yitwa ngo iki? Abahanzi bishwe si abagabo gusa, harimo n'abahanzi b'igitsina gore nka Agnes waririmbanaga n'umugabo we Dieudonné. Gusa ubu indirimbo zabo z'urukundo zisa n'indirimbo zituje, zivuga ku rukundo rutagize amahirwe yo gukura ngo rurambe. Ijwi rya Murebwa Irene Mire ryirangiraga muri Orchestre Resitandi nk'inzogera mu rusengero rutuje. Murebwa Irene Mire yaririmbaga mu itsinda bitaga Orchestre Resitandi. Nubwo hashobora kuba benshi hari abatamuzi, gusa benshi bazi indirimbo nka Ansire, iyi ni imwe mu ndirimbo yaririmbanye na Orchestre Resitandi. Asira we mbabarira. Abasigaye ni iki tugomba abahanzi nk'aba batumaraga irungu bakadususurutsa? Nta kindi usibye kudatuma bibagirana. Mu gihe nk'iki tugahuriza hamwe tukabibuka, dukomeze tuvuge inkuru zabo bityo batazibagirana, cyane ko ubu dufite ibikoresho nka tekinoloji batigeze bagira. Twavuga kandi n'abandi bahanzi nka Kalisa Bernard, Solve Iyamuremye ndetse n'abahandi twafata nk'intwari zitamenyekanye. Aba ntibari ab'imbere ku rubyiniro gusa, bari abacuranzi, abaririmbyi ba korali, ab'ingenzi cyane. Amazina yabo ashobora kutavugwa kenshi, ariko kubura kwabo ni nko kubura agapisi kamwe kuri puzzle y'ishusho y'umuziki wacu. Biragoye kubona abandi nkabo. Iki cyuho kigomba gusibwa n'abasigaye. Reka duhe icyubahiro abahanzi tutazigera twibagirwa, twandike amazina yabo muri comment. Ese Sebanani ntiyari kuba yarakoranye indirimbo nk'abahanzi nka Clarisse Karasira, Niyo Bosco n'abandi? Ese Rugamba ntiyari kuba umuvugizi mpuzamahanga w'amahoro? Ese Agnes ntiyari kuba yaratangije label y'abahanzi b'abagore mu Rwanda? U Rwanda rwahombye imbaraga nyinshi muri jenoside yakorewe Abatutsi muri Mata mu 1994. Benshi bibwiraga ko bitazashoboka, ko tutazongera kubona abaririmbyi bakomeye, abacuranzi b'ibirangirire. Gusa u Rwanda rwaratsinze kandi abahanzi barakataje mu kwagura umuziki w'u Rwanda ndetse bagasakaza izina ry'u Rwanda hose. Ibi byose bikagerwaho binyuze mu gushyira hamwe ndetse n'ubufatanye. Buriya umuziki ufite imbaraga zikomeye cyane. Umuziki uri mu bintu bishobora guhuza abantu benshi b'ingeri zose kandi bagakora ibyo nyir'igihangano yifuza ko bakora. Bivuze ngo ushaka kugira ikintu ubwira abantu byakorohera kukinyuza mu ndirimbo. Ibi ni ibintu bituma nk'abayobozi bafite ubwoba bw'impinduka batinya abanyamuziki n'abandi bantu bari muri kariyeri ihuza n'abantu benshi. Ikindi, ubugeni ntibupfa cyangwa se ngo bwibagirane, kereka twe ubwacu duhisemo kubwibagirwa. Ikindi kandi, ubuhangange si ku izina gusa, ahubwo bubarizwa mu mitima y'abo uririmbira, bibasigamo amarangamutima atuma batazakwibagirwa. None se wowe ukoresha ute ijwi ryawe? Benshi muri aba bahanzi ntibaririmbiraga biri aho just for fun, ahubwo mu gihe cya jenoside bakoresha ubuhanzi bwabo nk'ingabo n'inkota, bashyira ubuzima bwabo mu kaga, barwanya urwango binyuze mu bumwe. N'abahanzi b'uyu munsi hari bimwe mu bintu bagakoze kugira ngo dukomeze kwibuka abahanzi bazize jenoside yakorewe Abatutsi. Bararirimbye ngo twishime, ubu iki nicyo gihe cyacu cyo kuririmba kugira ngo bakomeze kubaho. Nubwo tutasubiza amasaha inyuma, gusa hari icyo dushobora gukora. Icya mbere, kwandika indirimbo ku nkuru zabo. Icya kabiri, gukora cover z'indirimbo zabo no kuzisakaza kurushaho. Si abahanzi gusa, ahubwo na buri wese ubifite ubushobozi yabikora, bityo inzozi zabo zitabashije kugerwaho tukazibatwaza ndetse tukazibagereraho. Uyu munsi dufite amahirwe, ibikoresho n'ubwisanzure batigeze bagira. Mureke tubahe icyubahiro, dusunike umuziki nyarwanda tuwugeze ku rwego mpuzamahanga, tubwire isi yose inkuru zose batigeze bagira amahirwe yo kuvuga ngo bazirangize. Tubwire muri comment inkuru wumvishe y'umuhanzi umwe muri aba ikagukora ku mutima. Sangiza kandi iyi video kuri buri muntu wese ukunda umuziki nyarwanda. Niba kandi uri hano uri mushya, kora subscribe. Aha tuvuga inkuru z'agaciro mu muziki nyarwanda ndetse n'ahandi henshi hatandukanye ku isi. Ngende Bubex Pro, duhurire muri video z'ubutaha.